Ashobora kunterefona, murabyumva? Uwo munyozi umanuka nk'ikihebe arashaka gusiga wa mugore yamaze kuvuga ngo nshimiro, ariho arabwira isi yose: "Reka arampamagara ngo ni wowe kuriya abapolisi bose b'u Rwanda, ni jyewe." Ati: "Nagira ngo ubwire unshimire uno mugore uyu nguyu saa 9 y'ijoro." Mu by'ukuri nakuyemo message ebyiri. Nakuyemo urugo rubayeho neza, rukundana, rudafite ibibazo, ariko nkuramo n'impungenge z'umunyonzi saa 9 y'ijoro ushobora kuba yanyoye akantu, kandi uri buzinduke, uzi ko bazinduka saa 11 baba bagiye. Uyu munyonzi ejo azagaruka. Nafashe telefone ye, ubu muhamagara buri joro ngo ndebe ko akiriho. Nagira ngo uyu munyonzi umumpere amashyi kuko yubatse neza, ariko mumumbwirire aho muhurira nawe hose, uwo mubwira munyonzi wese mwamubwiye uriya, muti turashaka kubaho kuko wubatse neza, sibyo? Ubwo mbwiye umunyonzi, ariko abamotari nk'abariya nabo barabizi muzi manevure z'abamotari, muzi uburyo baba bakatana n'abapolisi, muzi byose, nabo tubiziranyeho, turabizi, tujya tubiganira. Ariko abamotari dufite bose mu Rwanda bafashe icyemezo kimwe gusa ushobora gufata mu isegonde imwe, ukavuga ngo uyu munsi ndashaka gutwara imoto neza nk'uko abashinzwe umutekano mu muhanda babisaba, nk'uko amategeko. Umunsi umwe mu gihugu cyose abanyamakuru bose babaza ngo habaye iki, kuko abanyonzi nako abamotari bashobora kuba mutangiye kutumenyereza ko gutwara moto nabi, kugenda uca mu mamodoka nabi, kugendera aho ushaka ari ibintu bisanzwe. Mugiye kutumenyereza ko kugenda nabi ari ibintu bisanzwe, ku buryo nimugenda neza umunsi umwe.